ngo nari nambaye agakoti. Bitangira ashaka kukankuramo ngo akambare. Turakina nzagushiduka twese tukambaye turebana mu maso. Twese twifubitse twanasetse. Buri wese yashize ukuboko kwe mu kuboko kw'ikoti. Murabyumva aho byahise bigana. Iminwa sinakubwira hashize nka 4 minute turi gusomana. Ubwo twa turimo gusomana bya danje. Ubwo duheruka Divine yahise amfata akaboko ati ngwino tujya gusangira. Bitamusubiza nti oya ndanze. Maze gufata recuperation y'abakinnyi. Divine yatambwira ati wamaze ngwino ufata recuperation yanjye. Ubwo mbonye ko nta mucika ndemera dusubira nayo. Ahita tumiza ibyo dufata turicara. Turicara mufasha guporeza. Nubwo nanjye nari maze guporeza. Abakinnyi buriya niba hari ikintu bakunda n'ukuriki. Ubwo nayo nyitegereje kumva ikintu avuga kubyambayeho. Ngiye kumva numva ratobo yarambaza ati ese Beni nibiki byakubayeho? Bitamusubiza nti byibikise. Divine tambwira ngo kugira ngo umupira urinde gukubita hariya hantu bigaragara ko ibitekerezo byawe bitari biri mu kibuga. Bitamusubiza nti oya biriya birasanzwe. Kimwe nuko nagutera umupira mu maso. Divine. Divine. Eh, Beni ntumbeshye. Ariko uzukuntu abantu bagusetse bikambabaza cyane. Ubwo nagerageje kumwumvisha ukuntu ari ibintu bisanzwe ariko ntiyabyemera. Ahita ambaza ati ariko ubwuzi yuko abantu bavugaga ko wari warangariye umukobwa muremure w'ibiheri wari uri muri koroneri. Bitamusubiza nti barambeshyera kuko uwo mukobwa ni namubi rwose pe. Divine. None se wari urangariye iki? Ndamusubiza nti wapi ntacyo. Nuko gusa numvaga ndushye nkumva match yarangira. Ubwo mboni yosije tuyivuyeho. Turakomeza turaporeza tuganira. Dushiduka tubimaze ahita tumiza ibindi. Buriya abakobwa muri shomaje baba bafite amafaranga. Mu gihe abahungu bo baba bari guteza inkweto zabo ngo babone tiki. Ubwo twakomeje guporeza tugeraho turijute. Ndetse dutangira gukinira mu byo turi kurya bisa naho turi mu rukundo. Tugeze aho turasohoka muri kantine byari nka saa mbiri z'ijoro. Abandi banyeshuri bajya kurya gusa twega ko duhazi. Ahubwo tujya dukomeza ku kibuga cya basketi kuko hari udutebe twahahoraga. Turicara tuganira birebire ndetse bisa naho anyibagije Esther. Gusa byo Divine yari umukobwa mwiza uganira neza ufite urugwiro. Ibiganiro byarashize dutangira gukina. Ubwo nari nambaye agakoti. Bitangira ashaka kukankuramo ngo akambare. Turakina nzagushiduka twese tukambaye turebana mu maso. Twese twifubitse twanasetse. Buri wese yashize ukuboko kwe mu kuboko kw'ikoti. Murabyumva aho byahise bigana. Iminwa sinakubwira hashize nka 4 minute turi gusomana. Ubwo twa turimo gusomana bya danje. Ahita nyishikuza kandi nari ntangiye kutubwenge ndimo kumukorakora mutacinga hose. Ndetse ahita nyitaza. Akibikora animatrice duhita tumubona asohotse mu biro. Ubwo babura twice ariko mbona tunyuzeho arikomereze kwase duhita twiruhutse. Divine ati mana ushimwe yaradufashe we. Ndavuga nti ushimwe cyane. Uzi ko wagira ngo yari yatubonye we. Divine ati wapa ahubwo ubanza yatuyobewe. Ndamubwira ati oya humura ntabwo yatubonye. Ubwo twaganiriye akanya gato bahita basona tujya kuryama. Ngeze muri domu mpitamura na Patrick. Patrick sha nakubonye urarenze. Ikigo cyose uziko cyari cyabahanze amaso. Beni we nemeye kabisa wanyemeje. Ndamubwira nti oya se ntumbwire ko ikigo cyose cyandebaga. Araseka arambwira ati kabisa mwatwemeje hariya kuri tele ya bako. Ubwo kuko Patrick yararaga iruhande rwanjye kwakomeje kuganira aza kumbaza ati ese buri yari Divine na Esther ninde wumva ukunda kurusha undi. Ikibazo cyananiye kugisubiza ndetse ndinda ndyama nkibitekerezaho. Ndetse nza kurota ndi mu rugendo natashye tugiye muri vacances nicaranye na Esther muri bus. Yavuganaga umushiha atishimye ubona adashaka nuko tuvugana. Sinjye warose bucya ndakanguka. Ntekereje ku bintu naraye ndose ntekereza ko Esther yamenye ukuntu nsigaye nshudikanye na Divine ibyari inzozi bikaba impamo. Ubwo waburanyice niyemeza kuzashaka uburyo nabonana na Esther mbere yuko umunsi wo gutaha ugera. Ubwo nahise mbyuka
mitapanga kujya kumesera amashuka ndetse n'imyenda ahitwa inyamagana. Dore ko mu kigo nta mazi yari ahari. Abizi Nyanza muribuka ukuntu amazi yakundaga kubura tukajya Nyamagana. Ubwo nameshe ndi gutekereza ukuntu ndi buze gutoroka nkajya kureba Esther muri Espanye. Ndangije nzamuka mu kigo. Hashize akanya duhita tujya no kurya. Mvuye kurya mitanoga ndambara kabisa njya ku myako. Ubwo negeye ahantu twakundaga gutorokera. Ncunga nta muyobozi undeba mita ndenga agapangu. Mpinguka ku kibuga cya basket cya Saint-Esprit. Abizi Nyanza murahazi. Bitanganiye mu mujyi njya kuri Espanye. Gusa nagezeyo noneho mu sekirite arandekura ndinjira. Gusa nasanze mu kigo harimo abanyeshuri bake cyane. Batarenze n'ijana mu banyeshuri basaga 2000 bahiga. Mbaza umuhungu twari duhuye. Excuse me, uwo muntu nshaka ndamubona. Uwo muhungu aransubiza ati: "Sasa rero abenshi baritahiye. Ikigo gisigayemo abanyeshuri batahakure kandi barihirirwa n'imishinga. Abanyeshuri bo mu maprivé batahaga bakirangiza ibizami. Sinzi n'ubu niba ariko bikimeze." Mitamubwira nti: "Umukobwa witwa Esther muri senior 3 waba umuzi?" Aransubiza ati: "Ndamuzi kuko nanjye niga muri senior 3 ndongera ndamubwira nti: "Yaba gihari se?" Nawe aransubiza ati: "Umukobwa nk'uriya yaba gikora iki? Umukobwa nk'uriya yaba gikora iki? Ntawe ukiri mu kigo." Gusa ariko ejo namubonye kuri stade birancanga kuko nari nzi ko yatashye kandi wabo ni Kigali. Ubwo nahise ntekereza ko yaba yaragiye kwa mukuru we ukora muri Beka. Ariko mitamubaza: "None se umukobwa muremure w'ibiheri bigana aracyahari?" Uwo mutipe arambwira ati: "Uriya n'ukuntu ari ibici yaba gikora iki?" Gusa agendana na Esther cyane. Ndamubwira nti: "None se Esther nawe yaba ari ibici?" Uwo muhungu arambwira ati: "Ni gute umukobwa mwiza yiga muri Espanya yaba ataringurutse?" Bitaminduka numva ngize umujinya ndetse mita nsezera uwo muhungu mva mu kigo. Numva Esther ndamwanze cyane. Ariko nakwibuka ibihe twagiranye ubwo twazaga ku ishuri nkigaruramo nti: "Wasanga ari amagambo y'abantu." Ubwo nahise mfata umwanzuro wo kwerekeza ku bigega ngo basi ndebe ko nabona kwa mukuru wa Esther ukora muri Beka. Ubwo umuhana nawe uhasi ibirenge ngera ku bigega nsa n'utambika ahantu cya Esther yatambikiye. Ubwo ariko natangiye kubona ko ibintu ndimo byaba ari ugusazwa n'urukundo. Kuko nabajije abantu batanu bose barambwira ati: "Nta mukobwa bazi ukora muri Beka." Bose bakanseka kuko nta n'izina rye nari nzi. Ubwo nakomeje guhobagira muri izo karitsiye mbona bunyiriyeho, ahubwo ntangira kugira ubwoba bw'ukuntu ndi busubire mu kigo. Ubwo nahise mfata icyemezo n'uyu mukobwa ndamubuze pe. Mfata inzira nerekeza mu kigo. Ngeze aho bita kuri arete kuri Maranata uva ku bigega werekeza Inyanza mu mujyi, mbona umukobwa usa neza na wa wundi narangariye kuri match. Wa wundi twakundaniye muri bisi ubwo Nestel arimo gusomana n'umutipe mukuru bigaragara ko afite akazi kandi yarangije kwiga. Ubwo nahise nitsimba iruhande rw'icyapa cya Freedom. Abazi Inyanza murahazi. Ndabareba ngiye kubona mbona aje kwa Stere ya Volcano ishobora kuba yari igiye Kigali. Ihita ihagarara bose bahita binjiramo. Mita nkeka ko basohotse kuko Stere yari yambaye akamini n'umutipe yambaye neza bigaragarira amaso ko bari bagiye kwishimisha. Ubwo imodoka yaragiye nyikurikiza amaso irindi irenga. Nseka intege nkomeza urugendo ngana mu kigo.